kuri mystico umutekereza hari kandi umushaka ari kuvuga ati azabaho ryari urumva ariko utekereza hari undi mwana uvuga ati nakwica kuko numva ashaka gupfa ntabwo napfira aha ngaha ntabwo ndabona ikinyica reka nurire njye hejuru ni hano ni kubita hasi nshwanjye guke burya wa munsi wo guhanuka akikubita hasi ntabwo ari we bayapfuye abamaze igihe yarapfuye abitekerezaho ashaka ukuntu yakwica yagerageje uburyo butandukanye urumva noneho akazagira gutya ahanuka umunsi umwe twebwe karibwo tubivuga iki kintu cyateye cy'umunsi urungana nkamwe kandi ufite imbaraga si byo uragendera ku kabo ufite amatelefone ibintu njyewe kuri twebwe igihe cyacu twabereyeho mbona ibintu byaroroshye twebwe twabaga dufite n'ubwoba bw'inyamaswa ntazi ikibaho zagiye muri paka inyamaswa ziraho zikwiriye kuba igihugu cyacu kirimo sekiriti n'udafite akazi afite ibyiringiro ko ejo ubundi kazaboneka iki kintu cy'umuntu kwica mwebwe mutegereza ko kiva mu rugo none se uriya afite byinshi biruta ibyawe kandi urumva n'imitima yacu kwakira ibitandukanye ntekereza ko tutazongera twari kukikubaza nk'inararibonye kuba mufiteho ubumenyi kure kuturusha iki kibazo ntumva ari cyo twakakikubaje ahubwo kubera iki bigenda kuriya ni ibintu bibiri kimwe cyo sinzi ko muri bukiramire ni ikintu bita kera sisitemu hari sisitemu zo kurya ntazagira ukubeshya ngo ababyeyi bo hambere barabaswa ntabwo barabaswa ubwo barabakoze b'imana bagiye kumva imana yabanaga nabo cyane ivuganaga nabo ko wasangaga nk'ikintu bagiye bavuga n'indirimbo uyu munsi wari dufite tukumva usanga bagenda ari nk'ubuhanuzi bugeze bari bafite n'abahanuzi nyabahanuzi b'abantu banyura biyoro mujya mwumva ntimugire ngo barabasangane imana kuko muri theology turavuga ngo buri generation igira ijwi ry'imana buri generation igira ijwi ry'imana wasanga rero banyura biyoro ba rwamanywa abo bapfumu bo hambere mujya mwumva byari ijwi ry'imana ariko icyo nababwiraga umuryango wacu urimo guhinduka umuryango nyarwanda urimo guhinduka cyane si tuno nyuma ya genocide ibyo uko ni ugushwanyagurika ko siko twakwita ariko ukuyemo na genocide birimo guhinduka ubu ngubu baje mwese mwavugiye hehe umwana aza kumbwira ko ari uwa nyamagabe undi ari uwa hehe undi ari uwa hehe ariko mwese muraza guhurira hano muri kigali nta support system mufite ngo nugire icyo ukuyobera ugende uzi utari iki ngiki bakigenza gute urabireba ni ukwirwanya ni kujya kubaza muri kongo ejo hariho umuntu warimo kunjaringa mbwira ati yarimo kunjaringa mbwira abakonyine ati mu bakonyine yarimo kunseka nyine ibyo wacu ati abantu ngo baryamana n'abana babo ati umwana ngo ntamenya se ariko ndamubwira hari indi side utazi nuko mu bakonyine nta mayibo ubamo kubera ko abana bose baba bafite basi nta street children ubamo icyo gihe ni abasitiriti cy'ubwene kuko umwana yabaga ari umwana w'umuryango ntabwo yitwaga umwana ngo uyu mwana ni uwa gatarayiha gusa nk'uya yabaga ari uwa gatarayiha ariko akaba ari nawe wundi w'abantu bazira ni murumuna wa murekezi nyirasenge ni kanaka akaba ari tekinika yarovu muri iyo environment noneho bwa buraya nabwo bwari bukeye kuko hari izindi sisitemu zari ziriho muri komyuniti ariko ubu ngubu hariho kwigendaho guhambaye turimo kwinjira muri ya sisitemu y'abazungu yo kwigendaho noneho rero hariho abirimo kunanira kunamagetinga bakaviramo hafi akumva ko kwica aricyo gisubizo njyewe rwose aho ngaho buri gihe mbabwira ni munyure inzira y'imana mujye mu rusengero mufatanye n'abandi bakirisitu icya mbere urusengero ruhita ruguhinda famiye vuba vuba uhita usangamo abantu bari buguha agaciro bakaguha agaciro bitewe no kwizera kwawe atari uko ndi muremure cyangwa ndi mugufi cyangwa ari uko nteye gutya ikintu cya kabiri ubwo abandi ku ruhande rw'abantu ariko noneho hariho no kumenya